de Dieu, Marie, merveille de Dieu, Marie, ciel de Dieu, Marie, complaisance de Dieu, Marie, paradis de Dieu, Shalom, Kristo Yesu akuzwe. Turi ku wa mbere tariki ya 18 ukwezi kwa mbere 2021. Dutangiye icyumweru cyo gusabira ubumwe bw'abakirisitu. Ku ruhande rwawe cyangwa ku ruhande rwanjye, wirinde kubiba amacakubiri. Iki cyumweru kizaduhura muri n'imbaraga cyo kureba uko tubana n'abandi, baba abo dusengera hamwe cyangwa abasengera handi. Ntibikwiye ko abemera Kristo bacagagurana maze bagatanga urwaho bakaruha sekibi, bagaragaza ko ntacyo bapfana, kandi nyamara icyo dupfana kiruta icyo dupfa. Kristo duhuriyeho twese yagombye kuba ipfundo ry'ubumwe bwacu. Tumurangamire kandi dusabe ubumwe, haba mu bo dusengana, haba mu madini yose. Abasenga bose bahurire kuri Kristo, kandi Kristo n'urukundo gusa. Isomo rya mbere turarisanga mu yandikiye Abaheburayi, umutwe wa 5, umurongo wa mbere kugeza ku wa 10. Bavandimwe, umuherezabitambo mukuru wese atorwa mu bantu, kandi agashyirirwaho gufasha abantu mu mubano wabo n'Imana. Ashinzwe guhereza amaturo n'ibitambo bihongerera ibyaha. Ubwo nawe yari umunyantege nke muri byinshi, ashobora kumva abatarasobanukirwa bagihuzagurika, kandi nk'uko atambirira ibyaha by'imbaga, nawe aboneraho guhongerera ibyaha bye bwite. Bavandimwe, twabonye umuherezabitambo uhebuje kuko watarangwaho inenge. Ubusanzwe umuherezabitambo yaturaga igitambo yisabira, asabira n'umuryango we, ndetse ngo icyo cyubahiro akagihabwa n'Imana, agihabwa n'uwamuhamagaye. Nk'uko Kristo atihaye ubwe iryo kuzo no kuba umuziranenge mukuru, ahubwo akaba yararihawe n'uwamubwiye aturi umwana wanjye nigihe wakwibyariye uyu munsi. Kristo yumviye Imana Data muri byose, niyo mpamvu Imana izamukuza ikamugira umugenga wa byose. Kimwe mu bintu biranga ingoma ya Sekibi ni ukwikuza, ukita amazina y'icyubahiro, ndetse mbese ukitera indabo ku buryo wumva ari wowe uri hejuru y'abandi bose.
ubundi muri kiriziya uko bigenda umuntu arahamagarwa agahamagarirwa icyazakora ariko ubu muri iki gihe ndetse no mu yandi madini hari abantu basigaye bihamagara njyewe ndi intumwa y'Imana njyewe ndi umuhanuzi njyewe ndi apotre njyewe ndi ibyo byose wiyise si Imana yabikwise Imana ni igomba kugutora ikagutorera mu muryango hanyuma ikaguha ubutumwa bwa butumwa ukumva ko uzabukora hanyuma igihe cyagera ukagaragariza nyagasani icyo wakoze rero tureke kwita amazina tureke kwikuza ahubwo twumvira Imana muri byose Kristo ntigeze yiyita umuntu udasanzwe ngo agihare hagati avuga ati njyewe bafarizayi bigisha amategeko mwese ndabasumba njyewe naturutse ku Mana ntaho duhuriye ntaho tubibona muri Bibiliya ahubwo tubona ko ikintu cyavugaga uwo ari we n'imirimo yakoraga natwe rero niba dushaka gukurikira Kristo reka dukore hanyuma abantu nibabona ibyo dukora bazavuga bati bariya abantu bakwiye kuba koko abahanuzi b'uyu munsi intumwa z'uyu munsi kandi tunamenye ko Kristo yashyizeho intumwa 12 nta ya 13 irabaho rero abantu twita intumwa umuntu nkaho ari we abandi 12 Yesu yatoye rwose ntabwo ari byo intumwa ni 12 zoherejwe mu mahanga yose hanyuma abandi twese tugenda twunganira ubutumwa bwabo hagacaho rero ab'Imana itorera ubutumwa runaka kugira ngo bakomeze uwo murimo w'izo ntumwa 12 Kristo rero siwe wihaye ikuzo ahubwo yararihawe ndetse yaranariharaniye ikimenyimenyi nuko yemera kumvira se akagera no kumusaraba ariko uyu Kristo Imana Data yamutanzeho ubuhamya ituru umwana wanjye nkunda nakwibyariye uyu munsi kimwe nuko avuga ahandi ati uri umuhereza bitambo iteka ryose wo mu cyiciro cya Melikisedeki mu gihe cy'imibereho yo ku isi niwe wasengaga atakamba mu mirogo n'amarira abiturira washoboraga kumurokora urupfu maze arumvirwa kuko yagororokeye Imana nubwo yari mwana bwose ibyo yababaye byamwigishije kumvira maze ahamariye kuba intagereranywa abamwumvira bose abaviramo isoko y'ubucungurwe bw'iteka Imana yamugize umuhereza bitambo mukuru wo mu cyiciro cya Melikisedeki Kristo yarumviye hari igihe umuntu yibaza ngo ariko kuki Imana ingerageza ariko kuki mbabara ariko kuki ugasanga ufite za kuki ubyukana kuki ukiriranwa kuki ukararana kuki jya wibaza kuki Yesu yababaye hanyuma icyo kibazo numara kugisubiza nawe uzabona igisubizo za kuki zawe zitagira ingano turazirikana kandi Zaburi 110 uri umuhereza bitambo iteka ryose Kristo na nyagasani ni wowe wabasha gutura ibyaha by'umuntu ukabitura Imana ukabihongerera ndetse ukabimukiza burundu kuko ari wowe watuye igitambo kinyuza Imana ubuziraherezo naho ivanjiri turayisanga muri Mariko umutwe wa kabiri umurongo wa 18 kugeza kuri 22 umunsi umwe abigishwa ba Yohani n'abafarizayi bari basibye kurya nuko barazabaza Yesu bati niki gituma abigishwa ba Yohani n'abafarizayi basiba kurya n'abigishwa bawe ntibasibi Yesu arabasubiza ati birakwiye se ko abakwe basiba kurya umukwe akiri kumwe nabo bavandimwe reka dusabe nyagasani adukize ikintu cyitwa kwigaragaza kwifotoza gukora ibintu ngo bandebe ibintu ukoze umudugudu wose ukarara ubizi abantu mukorana bose bakarara babizi ukabishyira kuri WhatsApp ukabishyira kuri Facebook ubu ngubu dufite ibibazo bikomeye uko nta nubwo Imana izaduhemba kuko twarangije kwishakira ibihembo kuri iyi si nyagasani adusaba ko dukora ibyiza
nitwiyamamaze. Rero Yesu Kristo arereka abigishwa ndetse n'abafarizayi ko ingoma ye ari ingoma ishingiye ku mutima kandi umutima uri mu rukundo. Ntabwo abigishwa ba Yesu bari gusiba bari kumwe nawe kuko igihe cyari kitaragera. Umukwe aracyari kumwe n'abatumirwa, aracyari kumwe nabe, aracyari kumwe n'umugeni. None se barasiba kubera iki? Hari gero natwe dukora ibintu tubicuritse. Buriya kudakorera ibintu ku gihe bituma ibintu byinshi bipfa kabone nubwo wabikora neza. Dusabe rero Nyagasani kugira gahunda, y'ibintu tugomba gukora, tukabikora mu gihe gikwiriye kandi tukabikora neza. Yesu rero niyo mpamvu abwira ati igihe cyose bakiri kumwe n'umukwe ntibakwiye gusiba kurya, ahubwo hari igihe umukwe azabavanwamo, ubwo rero bazasiba kurya kuri uwo munsi. Nawe utera igitambaro gishya ku mwenda ushaje, kuko bigenda atyo igishya cyakurura igishaje maze umwenda ukarushaho gucika. Ntanushyira divayi nshya mu masaho ashaje kuko divayi yasandaza amasaho maze divayi ikameneka n'amasaho agapfa ubusa. Ubundi divayi nshya bajye bayishyira mu masaho mashya. Inyigisho ya Yesu ni inyigisho nshya. Yesu Kristo yaje kuvugurura byose bishingiye kuri we kandi bigashingira ku kwemera atwigisha. Niyo mpamvu ahamagarira be ubuzima bushya. Ntabwo ari imihango izagukiza, ntabwo ari idini rizagukiza, ntabwo ari ibitambo bizagukiza, ntabwo ari umubare w'amafaranga watuye uzagukiza, ahubwo ikizagukiza ni iyobokamana rishingiye ku mutima kandi umutima wuzuye urukundo. Bavandimwe rero duharanire gusa na Yesu, kuko nidusa na Yesu ibyo byose tuzabikora bigira agaciro. Ariko nitubikora tugamije izindi nyungu, kwibonekeza, kwigaragaza, gushimwa n'abantu, inyungu zacu zizarangirana n'iyi si, hanyuma duhabwe igihembo cy'ibyo twakoze. Nyamara hahirwa ukora byose kubera Nyagasani. Aduhe rero uwo mutima wo kumva ko waratureba n'igihe abantu batatubonye. We aratuzi n'igihe abantu batatuzi. We azi ibyacu byose kandi nta na kimwe yirengagiza. Nyagasani rero aguhe uwo mutima, agukomeze mu kwemera kandi ibikorwa byawe bigaragaze kumwemera koko. Agusendereze umugisha we. Urakabaho. Ciel
Marie et de la terre, Marie. Marie, paradis de Dieu, Marie, merveille de Dieu, Marie, ciel de Dieu, Marie, complaisance de Dieu, Marie, paradis de Dieu, Marie, merveille de Dieu. Marie, complaisance de Dieu, Marie.